Ako man, buriya hari buriya bigori tuvuye kwiba hariya ruguru kwa Musilamu, ushobora gukuramo na kimwe nkahita nkuca umutwe. Ah, byoresha biba byavunnye umuntu sha, biba byamuvunnye. Warabihinze. Aya nyine biba byamuvunnye, we ntabwo ubizi, ntabwo ubizi sha, bireke. Kiriya gicaniro ndakubona uhingutse. Kiriya ntabwo Kizanye ibigori 13. Eh. Mubwije ukuri. Ako man, Musilamu turamuhemukiye. Se turamuhemukiye? Ibigori 13 byose mu murima umwe. Oya, reka njyewe mwibwire. Twamuhemukira tutamuhemukira. Ahubwo mfashe mbanze njye no kubihindura. Shyiraho utwatsi, shyiraho utwatsi. Uriya muginga ngo niharira ako gatonya karimo ni akawe, ibindi binini byose birimo, ubwije ukuri, unagikuyeho nahita nkuta umutwe. Ibintu mwezanisha ngo muri bakuru, ngo twe turi ba petit frère. Mwisilamu ntabwo wabihinze ngo azabirye wenyine, kandi nawe ndakeka ko abizi. Haba undi mwisilamu mwana, ko mbona twaba ari duke, wasubire kuzana ibindi. Dusubireyo. Dusubire. Mwisilamu se wabona azarya wenyine ra? Nta bintu mwisilamu yigeze, ariko buriya utungo twari ukuntu nakata nk'iyagatera, ubwo se utundi twatsi dukoreye two? Kamanukire ibyatsi, kamanukire ibyatsi. Shyiraho utwatsi. Ariko washyira ibyatsi, utashyira ibyatsi, ni uri burye byinshi. Ubwo uzi ko nakubwiye cya kibiriti kiri hehe? Cyangwa reka nkwereke, jya kwiba udushogoshogo hariya mu gipangu, amadirishya arafunguye. Bagufata. Reba do, fata akatsi ugende uca ukongereze, uhite ucomeka akabiriti ako ngo buriya bundi iyo bagufata ngo iki? Umugabo wawe ni umugome. Nta kibiriti ufite se? Ako Umuriro uratse, umuriro uratse. Ako mwana, nshobora kuba iwanyu mwaraturitse mu cyaro. Eh, byihorere mwana. Ako se ubundi biba ubona bikaze n'agaswa. Ubona buno ubuzima bwo muri Kigali. Sha, Kigali biragoye pe. Usibye ko kubona umuntu mu gitondo yibyukira akifatira agakepa, azaba yaraturutse Ah, ubuzima sha. bwa kejeri. Biragoye man, biragoye kabisa. Ni nkuru biriya bigori niyo rasi umuntu ndashonje, ndashonje mwana do. Sha man, hari mva nkubwire, ariko si ubu man, igihe twabiterekeye ubu ntibirakera, reka Shaka turebe. Tujye kureba ko byahinda agaswa. Ngiri buryo byinshi tubanze twumvikane. Mva nkubwire, wibeshye ukoremo, wibeshye ukoremo. Aya bura. Ayiwe, sige. Ndakubona ko iki gicaniro. Umva, umva, uretse. Reka cye n'umusaraba, ndakubona ko iki gicaniro. Urawuca se, urawuca? Sha, siga. Mva nkubwire. Ase dege wamaye nga basi maho kabisa kamwe konyine basi dege, uko nagushyira muri uno muriro, ariko kubanza Kandi reka nkubwire. Nga basi maho kamwe, basi maho kamwe. Ndongera kukubona. Kamwe gusa. Ndongera Dege, kukubona. dege. Reka. Basi maho kamwe, ase dege, basi maho kamwe. Akira ibi ngibi. Yesu wewe, iki se ni ikigo? Fata ibyo nyine. Oya, maho kamwe basi, maho kamwe dege, basi maho kamwe, mako basi. Aka ngaka. Iyi. Reba, reba ikigori amaye adege, maho ikigori cyiza kandi gifatika, nutakibona nawe ntabwo ubinjyana. Ntabwo. Ntabwo ubinjyana pe. Ni ukuri. Ikigori nwara cyane. We, ntabwo nacyemera. Ne cyane. Ugomba ikigori uriye. Niba ikigori uriye wari ugikwiriye. Eh, ageze kute wajye wenyine. Umusilamu yamfata. Ukuntu biryoshye. Wabonye ukuntu yadukatanye? Ngo pe. Ariko mwana, ujye tubwira ibindi. Kumva. Kwiba ntabwo ari byiza. Oya, ntabwo ari byiza.